Tariki eshanu mu kwezi kwa cyenda mu mwaka w'2019 nkuko bisanzwe ibi ni ibicu TV online nge ndindahiro Valence papi ariko rwose nkuko bajya bavuga ngo umwanzi w'ibihe na amasaha kandi ngamaherezo yo mu nzu burya ngo ni mu mbere nta kundi ubuzima turimo nuko tubana nabwo ushobora kuba uri muzima ariko bukaza kwira utakiri kuri iyi si ya rurema ni ku isiteye ni ko nyagasani yabigennye igihe cyo kuba ku isi yo kirangiye uyu mubiri twambaye tuwuvamo ni inkuru y'incamugongo rero nta kundi kandi binabaho biriho rwose sibwo tubyumvishe ariko twavuga ngo ni ikibazo gihangayikishije cyane cyane muri sinema nyarwanda nako muri sinema muri rusange kubera ko nyuma y'umwana wakunzwe cyane w'umurundi Kacamani wagize cya agapfa urwamarabira noneho rwototeye no mu rwumisozi igihumbi ahagana ku isaha 10:25 ku gicamunsi cyo kuri uyu wa kane birumvikana tariki 5 kwezi kwa 9 mu bitaro bya kaminuza bya Kigali CHUK nibwo inkuru yatangiye gucicikana y'incamugongo yuko uwamenyekanye nka Rwasa muri sinema nyarwanda yamaze kuva kuri iyi si ya rurema ngaye nguko rero nsanze amahoro wamamaye nka Rwasa muri filime nyarwanda yaje kuba yitaba Imana ku gicamunsi cyo kuri uyu wa kane mu busanzwe uyu nsanza mahoro cyangwa se wamenyekanye nka Rwasa muri sinema nyarwanda yakunze kuba muri Gloria Hotel mu buzima bwe bwose kuva yatangira kwamamara muri sinema nyarwanda ntago yigeze ajya mu mazu muzi nka mageto cyangwa se gukodesha mu buzima busanzwe yiberaga muri hoteli urumva ko mu rwego rwo gukomeza guteza sinema nyarwanda imbere nta wakwirengagiza uruhare rufatika uruhare rukomeye yagize mu kumenyekanisha ndetse no mu kuzamura sinema nyarwanda kuva ku rwego iriho uyu yatangiriyeho kugeza ku rwego yari iriho kugeza kuri uyu munsi wa none kugeza kuri ubu ngubu yagiye yumvikana mu masinema menshi yatandukanye hagiye havugwa byinshi bati sinema nyarwanda ni ikinamico ni theatre ntago iragera ku rwego rwa sinema ibyo ntago byigeze bibaca intege Rwasa agakomeza kugaragaza uruhare rwo kumenyekanisha sinema nyarwanda ndetse akaba n'icyamamare cyane aho yagiye akina mu mafilimi atandukanye harimo nk'abangenzi ndetse n'abandi benshi b'abastari bagiye bamenyekana muri iyi sinema nyarwanda ngaho nguko rero nsanze mahoro Denis wamenyekanye ku izina rwa Rwasa muri filimi nyarwanda yitabye Imana kuri uyu wa kane azize indwara ya diabete iyi nkubwa n'umuruho rwose iramujyanye iramutwaye mukuye kuri isi ya rurema imudukuyemo nta kundi nuko isi imeze yaramaranye iyi minsi iyi ndwara ya diabete ayirwaye nsanze mahoro yararwariye mu bitaro bikuru bya kaminuza bya Kigali CHUK kuva ku wa mbere w'iki cyumweru dusoje urumva ko ibitaro byo yarabimazemo iminsi 3 n'amasaha make cyane aba havuye kuri iyi si ya rurema atuvuyemo nta kundi namarira n'agahinda n'ishavu ku bakunzi ba sinema nyarwanda ku bakinnyi ba filimi nyarwanda ndetse no ku bakunzi ba sinema muri rusange yaba abari mu Rwanda yaba abari hanze yarwo yaba ndetse n'undi wese wagize uruhare mu kumenyekanisha sinema nyarwanda urupfu rwa Rwasa rwatumye tuvugana na Kanyombya ariko adusaba ko amajwi ye tutayashyira hanze kubera ko atari ikintu atigeze yishimira atari ikintu yavuze ko atari yacyakira kuko yavuze ati na n'ubu na n'isaha ntago nakwiyumvisha ko nsanze amahoro cyangwa se Rwasa yaba avuye kuri iyi si ya rurema kuko yagize ati byaba bibabaje cyane yaba yihuse kuva kuri iyi si ya rurema kuko rwose ni agahinda ni ishavu rikomeye cyane
ntago byakumvikana ukuntu umuntu nka Rwasa wagize uruhare mu kumenyekanisha sinema nyarwanda mu kuyizamura mu kuyikura ku rwego yaririho n'urwo yarigezeho akaba tuvuyemo akaba atabarutse gusa yagize ati nta kundi niyigendera amahoro tubabajwe nuko agiye nta mwana asize imusozi ngo byibura tuzajye tumwibukiraho agiye akiri ingaragu ngayo nguko rero ibijyanye na gahunda zo guherekeza Rwasa ndetse no kumusezeraho uko tuzagenda tuzimenya tuzagenda tuzibagezaho uko zikurikirana reka twihanganishe abakunzi ba sinema nyarwanda twihanganishe umuryango wa Rwasa nyirizina twihanganishe abo bakinanye filime twihanganishe inshuti n'abavandimwe kandi nyagasani yuwe mugenga wa byose amwakire ijabiro kwa jambo twizeye ko iyi ni nzira ya twese tuzagusanga ijabiro kwa jambo kandi twizeye tudashidikanya ko tuzongera kukubona amaso ku maso ku ruhande rwa Ibicu TV turagera tuti nyagasani aguhe iruhuko ridashira